Yes guys, reka nongere mbifurize ikaze ni kuri Click Media. Niba utarakora subscribe turagusaba guhita ukora subscribe kugira ngo igihe cyose dushyizeho amakuru ujye uyabona. Guys, tukaba tugarutse mu nkuru nziza, ni inkuru nziza cyane, inkuru ishimishije y'umwana wakoze amateka. Rero guys, reka tubabwire ubundi mu buzima umuntu nakora ibintu byiza ujye umwemera. Uyu na wundi ni Emmanuel Nizigiyimana. Uyu mwana akaba yarakoze amateka kandi bikaba byaragaragaye ko kubyo yakoze babimushimiye. Rero ku munsi wa none akaba yahawe umwanya hamwe n'ibindi bikonyozi byo ku isi abashe kwita izina. Abantu barize, yaragiye kuriza abantu bose byabatangaje, ariko nanone bikaba ari byiza, byatanze courage ku bantu bose kugira ngo mu buzima abantu bajye babasha kugira icyo bakora. Emmanuel Nizigiyimana rero ni muntu ki? Emmanuel Nizigiyimana akaba ari umwana wo mu murenge, umwe mu mirenge igize akarere ka Karongi. Ati yakoze ikirere. Uyu mwana akaba yarubatse umuhanda w'irometero 7 n'amaboko ye bwite, kandi abantu bose bamufata nk'umusazi, ariko inzozi ze kwari kugira ngo afashe abantu ndetse abere urugero abandi bantu. Umunsi abantu bamubonye bwa mbere kuri YouTube channel zigiye zitandukanye, bamubonaga nk'umuntu tuzuye mu mutwe, bakamubona nk'umuntu w'umusazi, ariko Emmanuel Nizigiyimana ni umuntu udasanzwe kuko na wundi nkeka ko yaba yarakoze ibintu nk'ibi ngibi. So guys, ubundi mu buzima umuntu nakora ikintu nk'uko narimaze kubivuga, birasaba ko byagusaba ko ubasha kwemera ibyo yakoze kandi ukanamufasha. Biragaragara ko Emmanuel akomoka muri famiye y'abakene, ndetse akaba arakomoka mu karere ahantu kure, mu karere hagati hatari imihanda. Wumvise ibintu asobanura, avuga ko yashatse gufasha abantu, ngo yabonye abantu bajya ku bitaro badafite uko bagenda, ndetse akaza gushaka ukuntu yakora umuhanda. Gusa wumve ukuntu umuntu atekereza ikintu bakabonamo ubusazi, ariko yatekereje ibintu byiza. Rero byagezaho bigera ku rwego rushimishije, akora ibirometero 7. Barabona ishimwe bamuha n'iryo kumunganisha n'abantu nk'aba Medi, bakamunganisha nk'abantu nk'aba Niyo, bakamunganisha nk'abantu baba ambassadors, nk'abantu nk'aba Vanguard. Urumva rero uyu mwana ku munsi wa none tariki 6 z'ukwezi kwa 9 yarari kuri podium ku rwego rumwe n'aba Vanguard, ku rwego rumwe n'aba Medi ndetse n'aba Niyo. Bari abantu nyine bibikonyozi, namwe murabyumva. So uyu Emmanuel Nizigiyimana rero akaba yakoza gashya, kuko n'izina yahaye umwana w'ingagi ni izina rifite ikintu risobanuye cyane ku bantu bamukurikiye. Reka tubumvishe mu magambo ye bwite. Murakoze, nitwa Nizigiyimana Emmanuel, nkomoka mu murenge wa Murambi, akarere ka Karongi. Haba nishimiye rero kuza kwita umwana w'ingagi. Uwo mwana w'ingagi umwana w'ingagi umwana w'ingagi yitwa Mugwire. Umwana w'ingagi bamwita Nibagwire, ni Mugwire mu Rwanda. Koze Emmanuel mu muhamashi rwose, uyu mwana yakoze ibitangaza. Ku bantu rero mubashije kumva, wenda yahuye n'ikibazo nyine, murumva ko ni umuntu ukomoka mu murenge kureho gakeya, akaba yaje ahagarariye abantu benshi cyane bashobora kuba baragize heroism cyangwa kwitanga, gukora ibintu by'indashyikirwa. Gusa kuba yaragerageje aho bamushyize nyine kuri level ye byamutunguye, kuko urumva yavuganaga na His Excellency the President of the Republic of Rwanda, kimwe n'abandi bantu nyine, urumva bo baba baragize experience yo kuganiriza abantu benshi. Ariko Emmanuel Nizigiyimana we yahageze mu by'ukuri agira emotion. Gusa yagerageje atanga izina ryiza cyane. Izina yatanze yaryise Nibagwire.
mu Rwanda. Abantu avuga ni bagwire kubera ko yari afite akantu nyine ko kutamenyera ku public, wenda ni yagize ibintu byo gusobanura cyane kuko abandi bose bahitaga basobanura izina. Ariko Emmanuel Nizigiyimana yavuze nibagwire mu Rwanda, ariko abantu icyo twiyumvisha ahangaha ni nkaho yashatse kuvuga ko umwana w'ingagi amwise abantu b'intangarugero, abantu bitanga, abantu bakora ibintu by'indashyikirwa nko kuba wakora kilometero zirindwi z'umuhanda ukoresheje agasuka kawe wiguriye, nta mubyizi bakwishyura, wabwiriwe ugakora ibirometero 7 ngo abo bantu ngabo nibagwire. So hari ba nibagwire benshi, so abantu yavugaga si babandi babi, yavugaga abantu beza bagwire, abantu bakora ibintu by'indashyikirwa mu Rwanda bagwire no kwisi, kuko muri iyi minsi isi yugarijwe n'abantu n'ibibazo byinshi kandi ikeneye abantu ngaba bakora ibintu by'indashyikirwa. So yavuze nibagwire yongeraho mu Rwanda, ariko reka mvuge nibagwire kwisi. So uyu mwana rero yakoze ibintu bitangaje cyane kandi abantu bagaragaje emotions kuko bamusapotinze ndetse bamukomera amashyi, na His Excellency the President of Rwanda agaragaza ko amwishimiye cyane, kimwe n'abandi bantu bose bamaze kubasobanura story y'uyu mwana. Abantu bose bagaragaje ko ari umwana wakoze ibintu by'indashyikirwa, nukumubwira atere intambwe irenze, nicyo twamwifuriza, akomeze kwagura ibikorwa bye ndetse mu bwenge, kandi twasabira abantu bamumenye kuba bamutera inkunga ku buryo ki bamukorera n'ibindi bintu byinshi bimwongerera icyizere cyo kwigirira n'icyizere mu bintu akora, kuko ibintu yakoze ari wenyine anyagirwa, abantu bamwita umusazi, arakomoka muri famiye ikennye, ntiyagiye gukora kugira ngo wenda atange agafaranga muri famiye, ariko yaragiye aritanga kugira ngo abantu bose babone umuhanda mwiza. So guys, uyu mwana yakoze ibintu twavuga ngo pick up, kandi turifuriza abantu nibagwire nyine abantu nkawe mu Rwanda bamukomera amashyi, natwe turamukomera amashyi kugira ngo akomeze akora ibintu byiza nk'ibi ngibi. So guys, yari ishimwe, inkuru nziza twari tuvuze ngo reka tuyikore mu inkuru kugira ngo n'abadukurikira bose babashe kumva experience y'uyu mwana wavuye from nowhere akaba yaje kugera ku rwego rw'abantu bakakaye cyane. So guys, reka mbashimire, mbifurize n'ibihe byiza aho muri hose, tunabasaba gukora subscribe batarakora subscribe kugira ngo igihe cyose dushyizeho inkuru guys mujye mubona amakuru yacu ku gihe, ndetse munayabone mu bambere. Mukore like, comment kugira ngo tumenye ko turi kumwe guys. Ciao ciao.